App ikomeye cyane, ikomeye abantu twese twakabaye dufite muri iki gihe tugezemo. Iyi ni app ukoresha ku buryo umenya nimero, izina ry'umuntu uguhamagaye, ukamenya ngo umuntu uguhamagaye simukadi ibaruye kuri nde. Ngo twihuse rero, aha ngaha icyo ndi bugufashe ni ukumenya iyo app uburyo ikoreshwa, akamaro kayo nk'uko mbibabwiye, ni app nziza cyane. Iyo uhamagaye umuntu udasanzwe ufite nimero ze, ako kanya uhita ubona izina ribaruye kuri simukadi ye cyangwa ukabona akazi akora. Maybe ko ushobora guhita ubona akazi akora. Dore nk'uyu nguyu akora kuri Isange Driving School, ni ikigo cyigisha imodoka cyane, umuntu ushaka kwiga imodoka byamufasha nawe. Isange Driving School, urabibona ko uyu nguyu ariho akora, uyu ni umwarimu, hari igihe binaza mu mpine, iyi ni app y'igitangaza cyane. Aha dore nk'uyu nguyu, uyu nawe niba yamwinyuze ni uyu ngo Maurice wa Bushakera, bose nyine nabo igenda inyereka, n'aba ba Rafiki na Pacifique, udukinisho, uyu nguyu akora mu bijyanye n'ibikinisho, mbese dore nk'uyu inyereka ko ari n'uw'i Gisenyi, ni app itangaje cyane ku buryo nyine mutabitekereza, gusa kamberekeye tudatinze iyi app ikora iki. Iyi ni app rero ushyiramo nimero wafunguye connexion, ndagusaba wowe utarakora subscribe wihutire kuyikora kugira ngo ujye ubona video zanjye uko nzishyizeho nta gutinda. Dore app ushyiramo nimero, nshyiremo nimero nifuje, wamara kuzishyiramo hari igihe ihita ikwereka amazina, sorry, ako kanya cyangwa ikayakwereka umanje kumuhamagara. Ni app nziza cyane rero nakwifuriza buri wese kumenya, yitwa Truecaller. Truecaller maybe ko ariryo bari bumvise iryo zina, twihutire kureba uko bayishyira muri app. Ibi benshi ntabwo bari bazi ko hari app ibikora. Dore ngiyi iba imeze gutya. Ngiyi ni igitangaza. Jya muri Play Store yawe, ujye aha ngaha muri search, usearchinge gutya Truecaller. Gutya mbyandikemo Truecaller, ngiyi usearchinge, dore ni iyi, ikakwereka nyinshi ariko ngiyi ino urayikandaho, dore hano harahita hazaho install, aha uyinstall nurangiza uyinjiremo. Mbere yo kwinjiramo uva muri setting yawe, uze muri app cyangwa tutagiye kure uyikandeho urekereho, aha muri app info. Uze aha handitse "yes", aha kuri phone app uhakande, uhitemo ahangaha nyine aba ariyo winjira. No muri SMS naho aba ariho uhitamo. Nyuma y'ibi biraba bibaye, urazamo uyinjiremo bisanzwe. Uhamagara uwo ushaka. Ndagusaba rero utarakora subscribe uyikore wihuse, urebe n'izindi video.